Amazina yanjye nitwa Musabye Maria Ines, nkaba ndi umufiziotherapist umugororangingo hano mu Rwanda, nkaba ndi umwe mu babyeyi batangije kino kigo Heroes Day Care Center. Mu minsi ishize rero twakiriye amagare 166 avuye muri Australia muri Wheelchair for Kids. Ubu tukaba tugiye kubasobanurira uburyo ababyeyi bakiriye impano n'uburyo abana bayishimiye muri rusange. Murakoze. Nje nitwa Mpakaniye Mugarura, aba mfite irindi bita Ferdinand. Twayakiranye ibyishimo cyane ku buryo urebye ukuntu nziza yicaye, urabona ko nawe bishimishije. Ugereranije na mbere, urabona ko mbere ntabwo yashoboraga kwicara ngo abe atunganye neza mu ntebe. Yahoraga yunamye, amaguru akaba adashitse hamwe, ariko urabona ko noneho ubu yicaye neza, ashobora kunama cyangwa se akunamuka, ariko urabona kuko igare rimubereye nawe. Nkuko nigeze kubyuzuza ku rupapuro ubushize, ndashimira cyane abantu bashoboye gutekereza kugira ngo aba bana bacu bafite ubumuga babone akantu kashobora gutuma bicaraho bameze neza. Tekereza nk'ubu ari ku ishuri akicaye ari mu ishuri, ni umunyeshuri rwose ugaragara. Turabashimira cyane. Murakoze cyane. Nitwirabaruta Marie Claudine, aba ndi umubyeyi ufite umwana ufite ubumuga. Mbere y'uko abona igare yirirwaga aryamye atabasha gusohoka ngo agere aho abandi bana bari, agahora mu gitanda. Ubu ngubu umwana dusigaye tumukura mu cyumba, akaza akicara muri salo n'abandi bana, bakareba itetero, bakareba ibiganiro by'abana, turanamusohora hanze, tubasha kujya gusura inshuti zacu zitwegereye, tumutwaye mu kagare, ariko mbere twamusigaga mu rugo. Yewe nabashimira cyane, ni abantu b'ababyeyi, kandi tukabashimira ku rukundo bagira rwo gutekereza ku bana bafite ubumuga, bagatekereza yuko hari igikoresho nk'iki ngiki gikenewe cyafasha umwana ndetse kigafasha n'umubyeyi.